Ndi Papa Sava. Simon, aha ndahera. Mahoro. Nihe bavunuye. Meze utese? Aho neza Simon. Mbona wirukanka ugiye da. Ako nakagwa se. Aka nakagwa nkiriye mama. Ako kose. Nako mvuye kugura hano hirya kwa Piga Nzenzi. Ariko mufite abashitsi. Oya? Nakanje na mama. Mwasomeho. Mbona wahaje ndasomaho da. Ariko no mama ntiyamugera imbere mubwira ko naciye. Nyoko ndasomaho gacyo humura ndamuyobesa amahane. Se ndavuga ko bampaye igice da. Ko subu. Samari kinyota itazakwica. Ndasomeho nce n'umuso. Oya ryoherwa urumva ukuntu kengetse. Ariko takamara nawe wibuka amahane ya mama. Ntasinda. Gezaho. Sarabona mama ndi umubwire ngo ntumuzi koko amagambo ya amahane. Noneho yajya ahora avuga ngo yareze urugo rwo kwandimba. Ndamuyobese ande makuru se Simon. Yewe amakuru ni meza. Ko mbona mwahindutse ra? Iki se kandi? Ariko wanyu ngo mumeze neza. Meze neza. Ariko n'inyuma biragaragara. Niko Kamaregari. Nta bintu bihaye byo gusa ubu bigaragara he koko. Ngo mugiye no kujya hanze. Hanze? Ngo mugiye kuba abazungu. Ariko ndashaka kubabaza. Ubunyoko twabanye gake. Twasangiye gake. Hanjye nicyo nibaza. None ubwo mu rugo ibintu byahinduka ntubimenye. Ndese buranyoko birayigize nibiki. Ariko reka nkubwire umumbwira urutima rega yavuze ngo umwijuto w'ikino kugira ngo imvura ntizagwa. Migane ni mukayimbwire murabizi ko nkiri umwana. Mushiki wawe ariko ndagera mu rugo nkibyibuka koko. Reka nicecekere. Buzabera inose? Bikize. Ariko ko muduhisha niko Simon. Nawe kuri umwana kuki ugendera mu mabwire ya nyoko. Ubu nkanjye Margarita ushaje ntya najya kuroga ubukwe bwa mushiki wawe ngo nzabike. Ngenda njyanwe nawe. Kumbwira utubukwe buzabera ahangaha. Twabanye neza twaturanye urumva twakeka ko waturoga koko. Niba mubizirikana se kubera iki mwumva ibintu byose mwabizinzika. Nyibwirira wenda nzaze no kuvumba. Ngo no mu kihe gihugu sera? Marigari nkubwira iki? Nyine no mu kihe gihugu. Indezi. Erega makuru aragenda Simon. Urumva? Uzi ko ufite inkuru iryoshye no kuyumva. Kora mwabaye abazungu pe umva n'imyambarire yawe irabigaragaza wanyereka nyoko. Ariko nawe banza nawe yaragiye gusuhuza ba mwana. Nukubera Imana rwose. Nuko rero ngo mushiki wagize atya rongoye n'umuzungu. Cyakora nkubwire bajyaga bavuga ko nyoko acisha nkabihakana. Nyoko aracisha pe vave. Agiye kurongorwa n'umuzungu. Ariko se Margarita ko nuko muba mwabikomeje nukuvuga ngo Vivi yagiriwe amahirwe yibonera umuntu wo hanze musaba pasiporo na visa kugira ngo ajye kumureba hanze ariko yagiye azagaruka. Yagiriwe amahirwe. Hari ibintu ubusabe vayo mahirwe yagize ataragize madudu ataragize sasa ahubwo yagiriwe utwatsi gusa nyine. Marigari urumva kuba yaragiye wenda atari ibintu bizabashimisha. Abijya dutese. Aha ni mugiye nyibwirira. None se ubundi ako kagugwa kuye. Haguze hano hirya kwa Piga Nzenzi. Reka da bavunuye. Yego bafunguye kare. Cyane. Mwese mu nzira uza. Andi mbati wamboneye. Imbati. Nawe mwahuye? Imbati nayo nabonye. Aho basha rero. Siko numva bigagayera. Siko bikomera. Papa Sava. Kugira ngo ntundamiye. Oya nibyo ngibyo amanota agiye kubikora. Oya naherekare rero buriya naherekare nguhamagara. Telefone yawe idacamo. Ntago yacagamo. Ndavuga nese
ko nshaka gutanga iyo uri nshaka kureba mu gutanga gikari agakomande iyo uri Pasava kureba akabatanyitaba iyo uri Kandi kureba mu gikari hari ukuntu rezo zicika kandi telefone ya kariya gahanya ngo ni Manuel kariya ni Manode telefone yako nari nyifite ariko narebye niba naranditseho nde nyoberwa ibyo nanditseho maze njyaho ndaguhamagara ye ikaba compost ntaguhamagara ikaba akanyagori ariko nkora ibigori bikomeye gutya uba bitetse hano iwawe ureba amenyo yawe mba nabyitekeye ko ngenda mbiha abakiriya kandi noneho umukiriya aguha komande aho kugira ngo itinde nta kintu arimo gufata akagisaziraho ye aho barabishoboye ako byabaye imbuto none agahenda abana icyo duhendesha ariko njyeweho narenge cyane niyo yayo ngeze ko ntari nk'amenyo yanjye atyaye njyewe wagira ngo koko numva yanjye yagiye imbishara nuko ufashe ikigori biragaragara neza wabanyaho umuntu arya ikigori atya harya ni burya uti harya bwongo mu rugongo gari urya ugafata nk'ifuku nk'ifuku ariko warazihiza ifuku hari umuntu uri mu kigero cyane ataraheze ifukura reka ari ibanga se zari z'uko mwarwaje bwacya ifuku ibyo byihorere ariko uretse ubu ngubu ureba na daze umubiri washizeho kubera ikibazo nifite mu rugo wagira ngo nigeze nanuka ubwo washizemo se noneho nashizemo reka da niko niba bashiramo batyo ndafatanya n'umugongo buriya reka ngwere ubwo twe ntituriho rero ubwo twe ntituriho niba bashiramo batyo iminsi 3 sizemo bigeza uzi ko do urabona imisaya wagira ndimo ndanywa mu bivuzo reba do Papa Sava reka nkubwire burya urugo ni umugore wakabimenya urugo ni umugore Yesu ubundi umugore ngo ari mu biki yore hashize iminsi 3 ndurimo njyenyine Simoni wambwiye nta kintu kidasanzwe mwamenyere ko Margarita ngira amahane ngira amatiku giye ntago nje gutikura mbwira niba wamubonye umbwira ahantu yaba yanyuze nawe nabonye kabisa nawe nabonye pe yego man yamarushatse wahambwira ese ubu mushakira amahoro kumbona isi ry'akarungu mushakira amahoro urya akarungu se ry'akarungu yiye mbona isi uragara twari turi mu nkuru nziza ibyo mushakira ntibikureba ni ibyanjye we mbwira ntawe mwahuye yewe ndemba ati nawe nabonye rwose cyangwa bari kwa nyokuri kubizinzika ko nabona ko ngo basigaye bigana reka mbwire Simon akiriho cyo ni kimwe ubwo reka ngende ubu mama n'inyotera mwishe ariko ukabido ndi kubakeka ashobora kuba atari we wenyine umushake ndimbate wawe ubwo nta kundi naho mu bukwe ubwire nyoko uti mbwa niyo yibagirwa aho yataye amacwende ese waje kubimwibwirira ko turi abaturanyi yewe Simon ariko cyakora nakubeshya mbonye ndimbate yerekeza kwa Papa Sava kwa Papa Sava ubwo reka njye nigendere ngaho nyaragasura koza kuyatanga nyuma ariko ntibimbuze Margarita agize atya umusaza warahamagaye
ati ndashaka kuguha kado kado niba tunavuga noneho turakiza agiye kutwoherereza imodoka nariyumvira kandi kwicara ati ndashaka kuguha kado ku mutima nti shaka wajya nyura kuri papa sava amutera ivumbi nyine wahise uhigira wari we mukireze twari kuba dukurikiranye ni musaza watwohereje imodoka ivuye i Burayi rero baravuganye baravugana ati kado nshaka kuguha ati mushiki wanjye ntacyo ntaguhaye ndetse agira cyamubaza aramubaza atese muramu wanjye ameze ate aramubwira ataraho ati munsuhuriza niba ari hafi maribwo aransuhuje ntibakomeze kuvuga bagiye kumva ati kandi nshaka kuguha niyo kugira ngo uze n'aha ngaha unsure ngo dore ko banabyaye ngo baranabyaye bagezeho barabyara Marigo agiye kujya i Burayi nuko Marigo namubwira ni Marigo uzansiga aha ngaha unse kugenda ugiye i Burayi tutanajyanye ngo nzajye mfa kugusobanurira ko ubona wenda ari njye uheruka mu ishuri ngo usobanurire imihanda iyi Burayi uzahamenya imihanda se mwari mwabigeraho imihanda turabigera ariko burya umuntu uheruka mu ishuri aba ari uwize kera nuko ati rero ni ugushaka ibyangombwa aramubwira bimwe sinagiye mbimenya ubu rero Marigo yagiye iwabo ngo gushaka ibyangombwa birimo ngo gushaka ngo yamubwiye pasiporo amubwira icyitwa visa ngo visa amubwira sinzi ibyo numvishe ngo sarije niba ari sharijeri sinzi ibyo yavuzemo amubwira bimwe bajya basaba by'imico n'imyifatire kuba utarafunzwe amubwira ibyo gusezerana murabizi ko twasezeraniye iwabo mu cyaro byari ngombwa kujyayo ntubyaka ku irembo se ko yavuze ati reka ngende njyeho twasezeraniye ibyo turabizi akada Marigo rero ngo yagiye gushaka ibyangombwa ngo ajye i Burayi niko kunaga gutyo papa Salvador inzara ngo irankubita ubwo rero aragiye ku mugoroba ndihangane yasize hari ibiryo yari yasize mu isafuriya yasizemo imyumbati n'ibishyimbo biringaniye ndavuga nti reka ngire ubwo ari imyumbati irafata mu nda ejo nubwo ntarya ku munsi wa gatatu wenda azaza ndi umuntu w'umugabo ndahiriye senyiriye papa Sava ejo inzara yarankubise noneho ndagenda ndayenga ndanyonga ndagenda ndashiramo numva nakikoraho nkumva urabona ibiro bitashizeho reba wagiye nagiye urapfeje nari kurenza uyu munsi nari gutegereza kwaza ese wowe ntiwateka
reka nkubwire rero ubwo nagize ndavuga ntireka mu rugo hari imyumbati yumye y'ubugari n'ibyo ibishyimbo ubwo ku bishyimbo twatetseho imyumbati burya nikundira imyumbati niyo nariye ibishyimbo mbishyira hari ahubwo ibishyimbo sinzi ukuntu nigiriye inama nkanda ko ku mugani nzara inyice hano hari ibishyimbo hari n'imyumbati yumye ngaho ndasekuye ndiherereye mu nzu ndasekuye nzana inkoko nzana akayunguruzo nyamwe ndayungurura ifu nyishyiraho sinzira ngera ntya abandi nkabisa nsanga nta nyanya njya kuri butike ngura inyanya ngura yewe na ka sauce tomate ngura n'agatunguru ndaza ndakaraza byari biryoshye bite siraho ndavuga ntereka rero songa ubugari ubundi nanjye umugore azaze mu bwende buryo utanaye nanjye nabaho ndafashe shizeho amaso amazi arahiye ahiye nkubitamo ifu nkubisemo ifu sinkubisemo umwuko ndavanze amaye ngiye kubera mbona ubugari bubaye isosi ntabwo wapimye amazi isosi kivuge narapimye mbona bubaye isosi ndavuga nese ibi bishyimbo ntabwo wajya wongeramo agafu se nibura ngo bifate nashyizemo bibi by'ubusa ahubwo bigasukuma reka da cyangwa washyizemo umunyu wenda none nashyizemo gake nashyizemo akunyu gake burya sinanakunda umunyu mwifu y'imyumbati imyumbati wese marigarita ko muri kawunga marigarita muri kawunga simbona ashyiramo umunyu ntaho wabyiciye ko yangiye gushyiramo wese kawunga wagize ngo ni nk'iriya fu y'imyumbati ariko iyo imyumbati birasurura birajwenga neza ukabona ubugari bubaye rogerogyo ariko ari umunyu wabiteye noneho nta n'ikintu wakora ngo ifate wagira ngo nongeragamo agafu nayo nabyiteganyije nkongeramo agafu ahubwo bikarushaho gusukuma bigatugira wabura gutera ntibyantereje ariko manu nagira gira vuba sha wowe ntabona ko umuhungu we ntabona ko nkomeje kunanuka kubera inzara koko yani komande mbona ibiri icyuye komande tumye ntankuramo imyenda ubu ibi nibyo byihutirwa kuko nzanira shaho dore nashizemo nzanira gira vuba gira vuba kwakwanya ariko umuntu adapfa muntu nibwo nageraga nke rero nkoze ku bishyimbo isosi y'ibishyimbo yo yonyine ibirananiye pe papa sava yananiye wari ufite isosi ebyiri ibishyimbo byonyine byananiye wari ufite isosi ebyiri iy'umweru n'indi yijimye niki cyari kurya ikindi telefone ya marigo rero telefone ya marigo nyikozeho niba yarageze iwabo hiriya akabura umuriro ndayibura ndahamagara pe ngira ngo mubwire abanguke arebe ko yandamira byanze mbonye byanze sinzi aho agatima katurutse ariko ubwo agatima kaje nenda gupfa agatima sinzi ukuntu kaje akuka numva gasigaye ari gake inzara yishe ariko watanga komande kwa pasava hari hahandi nibwo nawe ngo uhamagaye telefone shwi iriya komande rero y'urunyura bombi iriya komande ubundi byitwa urunyura bombi nayitekereje kubera abantu birwa kugikwa ugasanga ashaka kurya
agahaga aba bakoze kwirirwa umanitse amaboko aho bizaniye rero urajya umbwirira abantu uti kwa papa Sava hari urunyura bombi aho rero manuzana sha aho rero kugira ngo ahantu si ukuzashyiraho za nzira z'abantu zimanuka zigize kuko ahantu kwamanukana ku mpande rimwe aho witabiye telefone ndavuga ntawe ariko se kwa muhungu ariko uretse mwereke ukuntu hatungiye hangisha nzajya mbigenza ngiye gutanga komande ngo gutya fata ndimbati bitameneka oya shyira hagati na hagati kugira ngo boss nawe akwirweho agerweho komande ni yese ntabwo ari iyanjye urunyura rwombi se ku muntu umwe mvada umva sha undi zana amazi nkarabe ifurushate urunyura bombi ni ibiryo warisha warisha ayo makanya yawe zanira amazi nkarabe gira vuba vuba genda muzanira amazi ntapfira ahangaha ubwo ugakunye nugakenera nako kwihanaguza nego gira ntapfira ahangaha nyabombe umuntu umwe se yari gusezana amazi ariko wazanye amazi umuhungu wawe nawe jya umubwira rwose ibiro bine bose ariko sezana amazi zana amazi ariko ubwo nzacuruzana dore niyo mpamvu buriya udahari ubona hano nta bantu bahaza uyu mukozi wawe nawe buriya abigiramo uruhare ese wabigenza ute kutahita umwirukana ako kanya reka buriya yigeze kugiraho ikibazo cyo gupfa ugutwi kumwe rero nk'ubu reba igihe yagendeye bari heko igihe yagendeye bimeze neza ariko nta mugabo nubwo byaba bibishye sinabimenya haryoha inzara ariko nayo mpfuye singiye kubeshya buriya amazi ashyushye se si ngo siyo meza kuba byabaye se sawa rekera tereka haraza gukaraba arangije tereka shyiraho nini soza ndikarabye naho ubundi papa Sava buriya inzara ni mbi wari ugiye byo wari ugiye pe urikije ukuntu ibintu uri kugenda ubivana ese n'ubundi wari wariye uti ndakarabye ngo uraka amazi ikigori wari ugifashe utya ntabwo ari njye ubona uyu mugore ava iwabo uyu mugore yongeye akarara iminsi ibiri uretse ko ubu nayoboka hano da nayoboka nkaza nkajya nirira urunyura bombi nayoboka hano mwiriweho komeza urye ako ndimba ahubwo uzafatwa he koko uzafatwa hehe ugeze mu rugo uramubura nibwo cyiza nzamva hehe njya hehe nge nigeze njya hehe akwa mugabo ntabwo uri gushaka pasiporo inke pasiporo ni igiki ijya hese ahubwo ubu niko yashara kwifatira urusambo rw'urugabo ruri ahangaha harambwiye ngo uri gushaka pasiporo umaze iminsi itatirwa iwanyu ugiye kujya gusura musaza wawe iwacu ujya yameruka no kumva inyamagaba hariho ko yanahanciye karabaye uyu mugabo waraye mu rugo se twari tunari kumwe mu kanya hara kwa Gerard yagize atya arambwira ati reka nkubwire Margarita mugure mwiza dore simperuka kugusohokana urumva kandi musaza wawe yatugiriye neza ibyo nari kumwitura reka nkwituremo nibura kimwe cy'icumi nibyo ndakaraba nditera do utwe nasohokana
ati tugenda, ati ngusengere uko nifite. Abangereje kwa Gerard arambwira tumva rero Margarita urabizi ntaho ngukinze urumva amafaranga afite ni makeya nk'urwagwa. Tabwe se ndimba ati nibura wanguriye akandi gapfundikiye urwagwa ubu ngubu urabona ndi bungurunganike. Arambwira ati nta mafaranga mfite, ayo mfite n'urwagwa nibaguha kabido ariko rwose umbare ntumbwire ibipfundikiye. Ndavana umugabo wanjye ubwo yagize umutima akavuga ati reka nibura sokane n'uwo mugore reka nk'urwagwa. Bampimira mu kani. Nabwe se dusangire batereka ikirahura aha ikindi iki. Ndimba ati yasomyeho rimwe. Arambwira ati ndaje yagiye nkugiye kuri telefone. Ati hari umuntu turi gupanga, ati hari ibintu ushaka kwinjiramo ngo by'ubukomisiyoneri. Sigara aho ngaho nk'urwagwa. Nahamagara nimero nkumva ni busy nkumva no bavugana. Niba yayifunze, niba yagize gute ntumbaze. Kugeza urwagwa rushize. Gerard atishyura. Tavuye se ndishyura umugabo ko turi kumwe akaba ari uri bwishyure uragira ngo nishyure iki. Gerard ati umugabo wawe se ari hehe? Ntari kuri telefone. Ati warasaze. Ati umugabo yarenze kare narinzi ko mubiziranyeho. Nibwo nje noho hanya. Mpuye na wa muhungu wa Nyiragitariro. Ruguri yingiye. Namubaza nti nta mugabo mboneye. Wowe uri gushakishwa nk'ushaka uruhindu koko. Benda kumfatira mu kabara ari wawe wanjyanyeyo. Namubwene waretse nibura tukanywa akabiri ukangurira n'icyo kurya. Aramwe ngo nta mafaranga afite ni nk'urwagwa nta kintu afite. None ndebera ibi ni by'ubuntu ni by'umwakirije. Iyo guma yose nari kuza nkishyura. Wari kuza ukishyura hanyuma ibi byo kurya wowe watumije kuki giye wanze kondya. Ntabwo wabwiye ko nta mafaranga ufite. Ibi ni byo mwamukopye. Ntabyo kukireka ni wari bwikopesha haza ariko iyi purana ngaha ko mbizi henda. Ejo baturi mu kimina ntago mwayiduhaye. Ni bine. Umugabo umwe wipefera ipura ingana gutya abwiye umugore ngo nanga urwagwa nta mafaranga afite ngo nta kintu cyo kurya afite. Ako ndime nk'ubuzafatwa he koko. Iyi ndani indogano. Ariko se wakicaye ukarya se wowe. Aragusangire. Kandi ko se gutari wambwiye ngo dusangire. Ariko nubundi Marigari nyine yipura yitwa urunyura bombi nubundi twayiteganyirije umugabo n'umugore. Ubwo nawe washyitsayo mwayiteganije umugabo n'umugore se ngura afite umugore ndemba birye Marigo hasoni Marigo uratinyuka ibisa n'ibiki oya nanone koko ariko nanone iki ubu namana udabona kuko zo umugabo ibi nabirye papa Safa nabirye haga oya Marigo ngarekera aho ngaho rekera upfurwa upfuye. Kwindi zakwicisha reba nk'ubu yo haba hari mu rusenda ubudahumye akarera kamubwira ndemba ene nuko gushaka ari uko ako nawe yo sinda pe umusize mu kabaruje kurya ngaho rye karaba neza rya pe urya rwose uraje uzarya nasabye ndi Papa Safa.